Ya Rayon Sport n'abafana bayo kabisa ameze neza cyane nyuma yo gutsinda ikipe ya AS Kigali igitego 1-0, igitego cya Mugisha Didier aka Taichi, umusore waturutse mu ikipe ya Police Football Club. Taichi kabisa, rutahizamu ikipe ya Rayon Sport mushya, niwe watsinze igitego Rayon Sport yabonye kimwe rukumbi aho kabisa abariyo. Abanyarwanda babwira ngo iyi niyo mureba, iyi niyo mukino, ikipe y'Abanyarwanda, ikipe igira abantu bakishima. Oreyo oreyo Iyo kipe y'Abanyarwanda iwe muzakomeze. Match yari match nziza. Félicitations ku ikipe ya Rayon Sport, félicitations ku mutoza wagize ibyo ahindura. 11 babanje mu kibuga barabonaga ko ari abakinnyi nyine bafite icyizere cyo gutsinda, kuko bamaze igihe batari mu bihe byiza. Ariko Rayon Sport y'uyu munsi hari icyo itweretse. Nshimira ko bongeye kureba ku cyo bita remplacement, babonye ko Azizi Basane aho yinjiriye, ubonye ko football yatembera. Genda avuga ngo uyu mwaka amakipe ayadutsinze nzayajurira. Aba bakinnyi bamaze ibyumweru bitarenze 2 batangiye gukinana, dusipoze ko bataramenyana. Umunsi bamenyeranye, ikipe mu Rwanda izampagarika ni iyi? Nta kipe n'imwe. Al Hilal nzayijurira. Kubona irimo irakina ariko fitness ikaba igoranye, biri gupfira he? Ya fitness nyine, ahandi impamvu ahantu ibipfira ni abakinnyi buri wese aba yaturutse ahatandukanye n'aho undi aba yaturutse, bityo rero baba batarajya muri fit, baba bataraba fit cyane. Nta kindi kintu kibitera. Abasifuzi, reka mbaguruke, ntabwo nyashaka kugaruka ku basifuzi cyane, ariko nabo bazagira akantu bazahinduramo. N'abashaka kuba abanyamwuga nibagira icyo bahindura, baracyari hasi cyane pe, baracyari hasi. Gusa félicitations kuri Murenzi, abashoramari ari kugenda ashaka, amafaranga yabonetse. Iyi ni Murera tuzi n'abafana ba Rayon Sport twe. Ndahamya ndashidikanya ko retour ya Rayon Sport ni nziza cyane, zaba nziza, kuko niyo abakinnyi bitanga gutya bamaranye ibyumweru 2, umunsi bamaranye amezi 2, bamaranye amezi 5, iyi retour ya Rayon Sport ibitego ni 4G, ni ibitego nka bimwe byo muri basket cyangwa muri handball. Kwitaye kuri siporo n'abandi. Buri mukinnyi wese uri muri Rayon Sport arabimerita. Wabibonye, ntago bajya kurecruita umukinnyi ari wa wundi ngo tuzagendera kuri umwe. Buri mukinnyi wese, guhera kuri Olivier mu izamu, kugera kuri imbere kuri Babasani, kugera kuri bose, barabimerita kabisa. Ni ikipe nziza, ni ikipe nziza ikiburamo utuntu dukeya cyane, ni ibirungo biburamo umukinnyi kuri mukino, ni beza cyane. Taichi ni impano baduhaye. Taichi, ubundi hari ukuntu byara umwana, hari ukuntu byara umwana utazi icyo azaba cyo, ukamufata uko atari, ariko nyuma wa mwana akazaba uw'agaciro, akaba zahabu, akagira ibyo akuzanira byinshi bifatika. Niko twafata Taichi rero. Iyi ni impano, ni rya buye ryanzwe ryanzwe. Ryaje. Ya, sana kabisa. Ahubwo ntibazi bajye ku giti. Murakoze cyane. Reka dutangaze cya dutangaze. Bata bimeze bite? Murishimye cyane. Ikipe ya Kigali muyinyuzamo yinyabika igitego 1-0. 1-0. Cyari gihagije se buriya? Urebye kirahagije, amanota twayashakaga cyane. Bari mumaze iminsi mutitwara neza, ariko bwa none itsinzi irabonetse. Niki uyu munsi Rayon Sport yahinduye? Ikintu yahinduye uno munsi, ikipe urabona uriya. Umukinnyi Obed. Yego. Wavuye, twavanye muri W'umukiza Obed. Rero urabona ko yahinduye ibintu byinshi. Basane nawe agiyemo, ikipe irakina. Urabona ikipe izamenyerana. Ikipe izamenyerana. None uno mukinnyi watsinze igitego, Mugisha Didier Taichi, mwakuye muri Polisi, nicyo muvuga? Taichi ni umukinnyi wabonye ukuntu abacenga. Arabacenga cyane. Taichi ni iki mumwitezeho wenda mu mikino iri imbere cyangwa se muri ino phase retour? Hari icyo azabimariramo. Azabimariramo. Ahubwo turifuza rwose bagende baganirize Polisi aho umukinnyi wacu bwite. Dushaka kumugura mu Rwanda. Mu kwa mbere muzahita mumugura. Ubwo ni muri mercato yo mu kwezi kwa gatandatu. Azaba arangije amasezerano muri Polisi, aho icyo gihe azaba ari free agent. Muzahita mumusinyisha. None se ubu twavuga ko Rayon yagarutse ku gikombe? None se ubundi uzi ko twakiretse? Nari nzi ko mwamaze kurekera pe, kuko mwakinnye n'umukino muri ku mwanya wa cyenda. Ntubona ukuntu Mwahise mumanuka. Yego. Ubu ngewe sinigeze nsiba na rimwe. Icyizere nari nkifite. Yego, icyizere wari ugifite. No mu byiza nayigenzeho mfata. Yego. N'ubundi muracyagifite, muravuga ati igikombe turacyakiriho. Ehe, ntabwo turakibona. N'icyamahoro byose muracyabiri hose, ariko si n'icy'Abanyarwanda. Nyamara rero, nyamara ishobora kuba igarutse. Yagarutse, iri mu bihe byayo. Wabonye ukuntu batangiye kumenyerana. Yego. Hari umuntu wandiye akara ngo igarukanye n'amafaranga byose, ngo hari umuntu washoyemo amafaranga wateye ubwoba. Ayo makuru niyo? Abudara yasinye. Yego, yasinye. Yasinye. Ngo hari amafaranga ngo yajemo. Yageze mu bihe byayo. Ibihe byayo byagarutse. Abo twizere ko rero rwose igiye kugitsinda ihozaho. None se ntabwo uzi ibihe twari turimo? Yego. Ubonye umufana wa rura? Umufana yari aha kandi ikipe itanakiriye. Yego, ikipe yari imaze iminsi itanatsinda kweri. Umufana match y'ejo warahageze? Nari imari cyane, nari maryamye. Hari hasi hari harenze abafana 200. Reka reka, nanjye narabirebye. Yego, ikipe y'Abanyarwanda. Ku mukino mufite imikino igira ngo muri itatu iri imbere ikomeye. Tugiye gukurikizaho Polisi. Polisi mureva munza, Polisi niyaruka kubasezera muri mu gikombe cy'Intwari. Tuzayikubita. Muzayikubita? Yara Polisi irakomeye. Tuzayikubita Polisi, tuzayikubita. Muzayikubita. Polisi tuzayikubita. Byibura mumaze kubona, nari maze iminsi ndi kubara wenda nk'umukino igera muri ine ikurikirana Rayon Sport igiye gukina. Ubwo mu manota agera muri 12 mubonyemo, mumaze kubona atatu. Ubwo nari ndi kubara uyu mukino wa AS Kigali, nkabara Polisi, nkabara Mukura, ni iyihe indi, ni iyihe? Nkabara indi irimo ni Musanze. Bo ni itanu, none nakurira na Al Hilal. Ayo manota agera kuri 15 mumaze kubona mwatatu. Muri 12 asigaye muzabona mwangahe? Muri 12 asigaye. Yego. Ukurikije iyo mikino yose nkubwiye musigaje gukina. Tuzabona 10. 10 muzayabona. Nanjye ntabwo nakwishyira hejuru, tuzabona yose. 10 tuzayabona. Ayashoboka 10, yego, ubwo mwagira uwo munganya. Polisi izadukubita umukino wa kangahe? Imwe mwatsindamo imikino itatu. Mukanganya ibiri. Mukanganya ibiri. Nyamara mufite gahunda. Rayon Sport nyamara mufite gahunda, ni ukuri. Ubwo Polisi ntabwo izabatsinda? Polisi ntabwo izadutsinda yo rwose, ni ukuyikanika. Yego. Indi itazabatsinda ni iyihe muri iyi isigaye? Musanze. Na Musanze. Muzayisanga iwabo ariko Musanze? Oya, nta kibazo, hariya tujyayo tukaza neza. Mukura izabasanga hano. Iyo muzayitsinda nabyo birumvikana. Mukura yo tuzayitsinda. Abedi nawe azabiyereka. Abedi agomba kwiyereka ikipe yaturutsemo. Noneho Al Hilal muri Stade Amahoro. Hariho no kunganya. Hariho no kunganya. Hano ni ukunganya, ntabwo wemera ko yagutsinda se? Ntabwo izatwongera. Yego. Icyo yakora byibura ni ukunganya, ubundi bikabasa. Ahubwo wabonye ko wabonye ino kipe itameze nka Barca. Ikipe yari iri gukina agapira kari kugenda cyane. Ngaho twara yo ngaho ndagiye. Asante sana mota. Sawa. Arakoze cyane. Amotari w'umuriro kabisa witeretse akubwira ati nge kabisa atagira umuntu ambeshya, ekipe ya Rayon Sport imeze neza cyane kandi iraza kuba ibikora neza cyane muri shampiyona, igikombe iracyakiriho, yaba icy'amahoro ndetse n'icya shampiyona. Abareba yiteretse.